None murongore njyewe ntabwo nabimara. Waguze n'ibindi, ntabwo nkwinginga, ugomba kundongora. Nta nubwo ndimo nkwinginga ngo yemwe. Ngo iki? Ugomba kundongora. Hari amavuta nisize ejo bundi amindura gutya, ariko ubundi uranzi narakuzaniye Ntunyumvire. Invitation y'ubukwe. Mubyeyi rero, ubundi nge mbarizwa muri Amerika, niho ntuye. Nagize nkundana n'umukobwa utuye inaha i Kigali, twamenyaniye ku mbuga nkoranyambaga, turakundana, tukajya tuganira, turamenyerana, akajya anyohereza amafoto, mbona ni umukobwa mwiza pe, ndamushima, dupanga n'ibintu by'ubukwe. Ndamubwira ni ngiye kwitegura, ngiye kuza iyo ngiyo Kigali, ikintu cyose ansabye nkakimuha mu myiteguro, mbwira utegure n'ama invitation, buri kintu cyose, ngiye kuza, ubundi dupanga ubukwe. Njye rero nayinje hano kugira ngo ungire inama, kuko yambereye ibamba, yasaze ngo ngomba kumurongora, kandi ngiye sinshobora, kuko nasanze yarambeje, kuko nasanze uwo nashakaga atari we. Njyewe nkunda abakobwa b'ibikara n'imibiri yombi, ko ari ibyo n'iri iwacu barahari. Ni kubw'iyo mpamvu rero nayinje hano kugira ngo ube wangira inama. None se uko yakubwiraga yitwa, umwumvisha ariko yitwa amazina urumva ari ayo, cyangwa ni isura yahindutse ubwayo? Yewe. Karame. Ubwo uri kure nk'ukwezi. Sorry, sorry, ntaye narangayeho gatoya. Mwari mumbajije. Nari mubajije nti amazina ye yarahindutse cyangwa ni isura ye yahindutse? Mama, keretse Barumva binyuranye. keretse wenda muhamagaye nkamuzana ukaba wamubona, ko ntaho bihuriye, nta mahuriro, nta mahuriro rwose. Nawe ubundi mubyeyi, nicyo kibazo ngiye nagize rwose. Ubu naje nzi ko nje gushakana n'umuntu w'igikara, kubera ko ngiye gusanzwe nkunda umwana w'igikara usa neza, ariko usanga ni inzobe. Hari ibyo rero nanjye ari gushaka ab'inzobe, ko hari i Burayi baruzuye, turabafite benshi kandi beza. Uyu nguyu rero yanetseho imitwe, anyereka amafoto, usanga si we. Urumva nakora iki koko? None murongore njye ntabwo namurongora, ngo nashakaga ntabwo ari uyu rwose. Ako ubanza atari wowe ndi kumva bagucometse. Uzi ko urimo uravuga nka radiyo. Ntuzi ibyo mvuga si byo? Ibiki se uvuga? Igikara se n'icy'inzobe ni iki? Ntabwo nasubiramo inshuro ebyiri byewe. Nakubwiye ko ntakunda inzobe. Reka mwihana. None se witegereje ko Ibaze namuhaye ibyumweru 2, ndamubwira ngiye kuza, ndi kwitegura, ngiye kuza tubonane dupange ibintu byose, ariko ibyinshi twari twabipanze by'ubukwe na invitation zarakozwe, ariko wese ndavuga se umuntu ni bwoko ki? Nsanga yabaye inzobe. Wiburane nimba ikibazo atari amaso yawe, ni telefone yawe. Ariko ubundi ndinda mvuga menshi, zana iriya telefone mwereke ifoto wampaye, yizane. Fata. Ndetse n'ibyerekana birahindura iki? Ni iki se? Nyereka turebe. Koko wambwira uyu mukobwa ni wowe uyu nguyu? Ntamwe nimumbwire rwose. Oya, mukobwa ko Nubwo yaba afite impanga, impanga zaba zitandukanye urugo. Ese mama wanjye ntuzi ko mwiganye? Ninde? Marigarita. Marigo? Ego ko. Ahubwo ni uko hari amavuta nisize ejo bundi amindura gutya, ariko ubundi uranzi narakuzaniye invitation y'ubukwe. Wisiga se wisiga? Nari nakuyobewe. Ntushobora byemeye ko ari Ko mwe. ndeba se wabaye umurabyo? Ego ku mwana, ego. Nyine ni aya mavuta nisize. Ibyo ni ibyanyu gusa. Mama, ntakubeshye, umukobwa nakubwiraga ndamubona hafi yanjye. Wamubwiraga se? Ndamubona hafi yanjye. Ariko rero ngiye kuri jyewe, wenda icyo ngicyo si cyo mwana kanapfa kigahagarika ibyanyu. Ariko se ubundi wamarika nkwibarize, uretse hano, reba ndebe hano. Ntabwo icyo ndebe. Umva, nta mwanya ngufitiye wowe. Umukobwa wabonye wasanze yari afite amaso abiri, rimwe ryaravuyemo. Mama, dore Banza- umukobwa nakubwiye. Reba hano. Umukobwa wabonye ntabwo nurasaze. Uyu. Umukobwa nashakaga ni uyu nguyu, niwe byifuzo byawe pe, ntabwo nawe nawe uyu nguyu sinzi. Umva nkubwire rero. None se Umbwire, umbwire iki? Ntabwo ndimo ndakina nawe. Umva. Ntabwo Ngeze ndimo ndakina ndakina nawe. nawe. Mama, mbabara umwanya, ntabwo ndi gukina Mwiza. nawe. Waje ahangaha uje kundeba, umva invitation zarasohotse. Ese urara naraturutse iriya? Nje gukina nawe njye. Ahubwo ngira ngo dukine Nateze nawe. amadeni, nagize gute, nakoresha amafaranga. Ese ibyo byose nkubwiye ubinyishure, wabinyishyura? Aho gusa n'ibindi, nta nubwo nkwinginga, ugomba kundongora. Nta nubwo ndimo nkwinginga ngo yemwe. Ngo iki? Ugomba kundongora. Ikindi kandi, uza n'umutwe uremereye, uzasubira ugendesha umutwe nawe ngo nashaka. Ariko waza uri uriya. gukina. Ahubwo uri gukina, kandi ikipe uri gukina ntabwo uyizi. Ariko Sawa rero rero. njye ndi kubona ntazi ibyo murimo. Wowe uzanye n'uwo invitation. Uyu mukobwa yarambeshye mama, icyo utumva ni iki? Yarambeshye. Uyu nguyu wamubona umunsi umwe. Yahoraga anyohereza amafoto, nkabona ni agakobwa keza pe, gafite akabiri keza k'igikara, nawe nkavuga ati mbonye umufasha, ariko nje sanga. Ariko rero inama nabagira, Byose ibyo nimba atari amaso, ni rwose, telefone ntabwo yawe. mwabipfa. Telefone yanjye. Nimba ushaka igikara, si ushaka kanta cyangwa ugashaka amakara. Ibyo uvuga byose njye ntabwo nakurora. Uri Ushake muriganirira baguhe. kandi bigusubirire muri muriganirira. Ushobora kuba uri muri urimo urambona nigize gutya. Ntuzi uramfata ku ngufu. Ahubwo wowe Ko ugiye nta nizo wandusha. Hey. Sawa. Urakora iki se? Uraza kukibona yewe, kandi ntabwo nkwinginga, baba barawumvise amagambo menshi. Mama. Tugiye kure rwose, ndabona umukobwa nifuza w'ibyifuzo byanjye n'uyu nguyu, ntababeshye pe, kandi njyewe nkunde data wanyemerera ukambera inshuti, ukambera umufasha. Oh my God. Navuze ngo ako kantu ngo kiza. Ariko se nibyo byawe, nibyo byawe. Icara ngaho, icara ngaho vuba vuba, icara se nyine. Iri si ishyamba. Ndavuga ngo ceceka ako umuwa. Ntuzi ko nakubwiye ko ntagushaka, urashaka Mama, we. iyo ujya ukansunika wajya ureba ku bakobwa bawe nkawe, igishwi kizazana impeta wambare. Wita Ikindi umwana w'abandi. kizana impeta wambare, ingegera aho. Ariko se nk'ubwo nkawe. Urabona asa n'igishwi rero uwo mugore muri. Oya, ahubwo uri uyu si uramuzi ubu ko avuga ngo njye ndinze amezi, ntabwo udafite imisatsi wowe. Azayishiraho. Wishyira se ujya utemeye ko mpigikana, ahubwo wowe ujya ushaka kujya utuza wumve mama, hera ku mukobwa wawe mbere kuko Ariko se urisaza? Nta magambo menshi, cyangwa tugere ajya heza, umva nkubwira umukobwa wawe cyane ureba mama, aho yatuza ahubwo cyangwa se umukobwa wawe urabona. Nturengere, mbabarira. Aha ni iwanjye, soni. Umugore w'isasu nk'uriya, mugabo wundi yamushaka ate we? Undi uriya ntiyazanamutwika n'amazi ashyushye. Nta n'isoni afite, aratinyuka akavumvura mu rugo rwa nyina. Hanze, hanze, hasiringa bakage. Ese mama, wabonye ko akubwiye? Ko nawe ufite ikosa. Mama, ntabwo ari ikosa, Imana irayobora. Hari ukuntu amarangamutima y'abantu ahuruka tubibona. Uriya mugore urabona nta n'undi mugabo wamwemera, n'ukuntu ari isasu, aravuga yo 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 yo, ntarekeraho. Uriya musore. Wenda ntawe uravumira, ntabwo navumira itari ryarenga, ariko nawe uje nabi. Umutegeye bazanye. Mama, uriya musore ni umwana mwiza, usibe ntabwo wabibonye ukuntu arimo no kundeba n'ukuntu aba arimo kuvuga atuje, uriya mukobwa agasakuza agasakuza. Nese ibikureba gutya ibyoroshye byose biba ari ibyawe? None se wabirwa n'icyo utarabigerageza? Nitwa Aline, abenshi muzi ku mazina nka Biju muri Bamenya Series. Urashaka guhindurirwa ubuzima, urashaka gukira vuba, nta handi wabisanga ni kuri Ogere. Icyo nagusaba ni ufata telefone yawe ukajya kuri App Store cyangwa Play Store, ukadownloadinga Ogere, maze ugatangira kureba filime, indirimbo n'ibindi byinshi cyane. Si ibyo gusa kandi, kuko Ogere ushobora kuyidownloadinga ugafungura account yawe, maze ugatangira ukibonera amamiliyoni, washyiraho utuvidewo, washyiraho indirimbo, amafaranga arisuka mosheri. Ibyo nta handi wabisanga uretse kuri Ogere, www.ogere.com. Ogere, 100% content of Africa.